Utarakora subscribe kuri YouTube channel yacu, menya ko nawe ibi bintu utazabishobora. Narakubwiye, nakubwiye ko iriya nigga ari umwambuzi. Man, iriya nigga uzi ko ni amafaranga 100. Turashize none. Twagiye turamukorera, turamusoreza utuntu twiwe, tukimara kurangira umwana biyo ibintu yadukoze, man, wumve ko no kuzamuka amatike yaragoranye. Yadembye kabiri, yademba gatatu, ariko nyine ku nshuro ya kane ntayaduhaye. Gahunda iroroshye, reka wenda umusibe ejo, wenda tuzamutegera iriya mbwa numvishe ikunda. Reka tuzayitege duhurire hariya ka muhanda, maze nitumara guhura aho yo niho nzatamufatira. Sasa rero ukuntu bimeze biroroshye cyane, aho nzamufatira ni uko umva tuba batanu cyangwa RIB izahita ibyinjira. Turashize none. Mbega ubuzima, mbega ubuzima! Se noneho uyu munsi arya byagenze bitera? Sha, biracyagoranye, ariko reka ndebe ukuntu biraza kugenda uyu munsi. Nshaka kubafata, siko mbona kanasa nabira hanze ngahanagure. Munsi ntawe ndi bubure abantu rwose, ndaza gukuraho ayo kurya. Kuriya mugore wanjye uri mu bitaro se, ugira ngo bidakunze yuko mbona ukuntu ndaza kubafata narya gute? Noneho ndabona bigoye pe. Ariko uriya muntu ndimo kubona uturuka hariya, sha, uko byagenda kose ngomba kumukuraho ibyo kurya. Sawa, ubwo niyo gahunda, sawa. Uje uguhamagara? Eh, niwe mpamagara rwose, umva se tuvugane. Isi yambwe ndi mu Uzi ko nkubonye nkabona ndakwibutse? Ariko Imana irankunda uyu munsi n'uburyo nabuze aya rasiyo n'ayakire. Ariko hari Ugiye kwishyura ntashonje. se? Yehorere wa mugabo. Ubaye iki? Umva, ndakwishyura si icyo bwo kwiba bose, mfite ibibazo ayo. Ushaka kuguza ndi oya baye nayo. Mva bose, ntancika rwose, ubizi ko twasangiye akabisi n'agahiye, kuko ushaka kunsiga mu bibazo gutyo, ko wanteze amatwi nubwo yaba iminota 5 ushobora gusanga bifite inyungu. Hanyuma y'uko ideni ryanjye rimaze imyaka Umva. 5. Nyine na ideni ntega, nta mugabo utagira ideni, ariko uyu munsi rishobora no gushira. Iyo ari ingwate ariko. Uretse bose. None se- Umva nyine, uretse wowe urebe Wowe urebe ndabizi ibitangaza umuntu ukugurije. tugiye gukora. Wowe ndabizi, umuntu ukugurije ntabwo ujya umwishyura. Urebye. Kandi ibibazo nifitiye birakurenze bro, urumva biruta iyo ndeshyo yawe ireshya ukuntu. Unyihanganiye Ikize gato. kandi Ariko wigenda, banza urebe, uretse urebe ibyo mfite ahangaha, iyi boro. Kizagira ngo kinyimaze iki? Boro ndimo gushakamo amafaranga. Ntushaka ko nyimaze iki ngiki? Ndashakamo makeya, bosi wanjye, mfite ibibazo, umugore wanjye ari mu bitaro, arayenda kubyara rwose, mbabara umfashe ikenze yonyine. Harya njye impangahe? Bose, uretse nyine hasi, reka nkwereke, sinari nkurimo 13, ubwo ugiye kumpa bibiri n'ideni rihite rishiramo. Yaramaze yako inyungu bagiye ko twashyizeho inyungu yamaze kuba 17. Inyungu yo nza tube tuyirengagije. Tuyirengagije, abandi bagamushaka gukomeza kunjyamo amadeni nyuma y'uko ukomeza uderega underega Ariko underega. arabagabanutse. Uyu munsi Arabagabanutse. yataye, uyu munsi umwana yarwaye, ejo hari umugore warwaye, none ngo yumve ngo agiye kubyara bose, bareka bakomeze barware. Imana None se izabakiza. kuba ujyanye narwo tutavuganye, uzajya urwambara se ari rumwe bose? None se nyine urumva nimba utari kunyishyura wagira ngo nkore iki? Ni nk'ingwate nyine ngenda guhatirwa. Bose, hangane. None se iki kandi Bibiri nyine? byonyine ntabwo urabirenze, urabona koko ntaye mu bibazo waba umfashije. Ariko uzi ko umunsi umwe nzaza hari iwanyu, nzaza gutera cyamunara iriya nzu yawe ufite, nishyuramo inoti 3000 yonyine nawe nsigayemo. Hano wavuze cyamunara, umutwe urangate, kuko noneho amadeni abantu bo mbarimo, keretse byibuze umwe aje akajya atwara ino, undi agatwara irindi. Reka mbanze nigendere niba gatanu. Bose, ugiye no kujya unkuramo imyenda mu muhanda se? Reka mbanze niba gatanu hambere, ariko erega kugorwa niwe wabyiteye, si wowe waje kunguza se? Wegere ntacyo tureba, wabona ko ari bunagukwira utubazo twanjye tugashira uno munsi. Ibi ni ibiki mbonye? Aracyahumura. Ndagaswira. Subirana, urumva? Sasa reka tuganire ku by'izi nkweto rero. Sasa rero tuganire uburyo uzishyura yanjye. Okay. Iri ni ideni wari undimo. Nawe se ubundi ko nshaka cash shaho, ukaba uri kunzanira ibintu by'amakweto, ubundi nzasimbukira. Ese ubu reba, aba wambaye bodaboda, nkwakije nkaguha agakweto gafunze ntibyakubera koko? Ariko ntacyo, ngambwira ushaka amanga. Banza ukigera, ariko urebe kigera, ubanza hedo karacyari gashyashya, dore kahehe bose. Uraba utazanduje nyamuneka, ndabona ibirenge byawe bidaheruka no koga. Ariko ubundi uyu ni uwawe, urimo uragurisha igikoresho. Rekeraho rekera. Umukiriya ni umwami waguye, uyikora uyikora. Kuramo yakubereye, nabibonye. Hanyuma ajya Ayo mu bangahe? nguko rero ni 10,000, nakubwiye 15 kuko ntacyo nyongera, bya bibiri birahita bihuriramo. Ufite code? Code ndayifite yo mu mutwe. Turashize none. Mu mutwe ndimo kwaka code ya telefone, nakoresha telefone na phone ugira. Ya code njya mbona ibiri ku gapapuro inyuma ka telefone se, iyo ikiri nshyashya. None sa phone rero icyo ni icyahe? Ndi kubaza code ya MoMo cyangwa ya telefone. Ya MoMo yo ntayo mfite, nimero bya code byo byihorere. Shyiramo ujya vuba vuba, narivumbura, dore amasaha ari kuncika, ngiye kwishyuza umuntu hariya, dore wowe. Ehe, none se ehehe man, telefone buretse urebe, ngaho reba, wagira ngo ni ugushaka inyundo ugapyonda pyonda. Nibwire, ndi kubona wowe ubita bigize. 078. 078. Umwana uzi ko mba nahuye nako, ndabona n'inkende. Ugupakirire nyine, ubwo urandunduye, nta kundi, ariko bibaho. Ariko ubutaha. Oya se, nahise no kurwana byari. Ubutaha. Iyo telefone gihita kimeneka n'ubundi utera umwaka. Arambonera ibintu, arambonera iriya mbwa sha, isiga impondagure injyanire n'ibyanjye, none ndebera amatama arayashyuhije. Ubu se koko mana, nk'2000 anyoherereje biramarire? Uretse nze ndaje nkwereka, ariko sha ndaje nshaka umuntu ntuburira ko se ari akajama mbonye, ariko buriya ni akajama. Ese uriya mutipe ari akajama bimeze bitera se, ko nari nzi ko nawe arimo kuza muri iki cyerekezo, nkambona ahinduye icyerekezo? Sha, uyu munsi ibyanjye byakomeje kugorana pe, ariko reka musifuruse. Umva se mwana, umva se we wa mujama, ngwino hano. Ni njyewe uri guhamagara. Hari undi uhetse se? Bosi, nako mba mumbabariye, ni we nabwiraga rwose, nyumva. Kamutwe ndamenyereye, wasanga nawe uri nka babandikaze, numva ibyo umbwira. Urabona njyewe naguteka umutwe mwareba, ariko nk'udukote mba nambaye, ariko nkunda. Yesu we! Komera cyane boss, amahoro y'Imana bane nawe. Cya rwose nca, iyo ubundi iyo hari abantu mbona nkumva ibibazo byanjye birakemuka. Wasanga nanjye nari mfite ikibazo cy'agakote. Aha, agakote ze n'ubundi nibyo nari ngiye kukubwira rero, kano gakote. Kumvikana nta kibazo, nanjye nari nagwa. Ariko wanjye ndebere neza ko kari kambereye nyine. Kandebe nanjye ko ariko byangendekera. Ok, noneho kano gakote rero, bitewe n'ibibazo nifitiye, ndebera unyihera amafaranga. Yaba uretse bosi, nta mpamvu yo kwiyambika hanze ngo ute ku cyangwe, shyiramo amaboko neza sha. Yego. Ahubwo niwe kari karakorewe, ngewe nari nkambaye katange. Biri kujyanamo ni ibiki? Ese birakurira he bose? Have, nyamuneka utari wirikuramo sha, subiza. Ese bose bigenze bite se? Ibisimba birimo ni ibiki ko Ibyo bisimba bose, agakote naguze ejo, si ibyo bibazo mba nigiriye. Oya, uracanganyika. Ese bose, ihangane. Iyo riba ritarimo utwo tubazo nayo ngiye kurigura. Utuhe se ko nta Utwo dusimba, ariko si utungutu, ni ukuvuga ngo ngiye kurigura uko rimeze, nta kibazo, ariko wirinde kumena. Ibyo wikica ibitarimo hano. Oya, birimo. Ese bose. Twirengagije ibyo ngibyo umbwiye byose wabonyemo, sibye ko njye nta n'ibyo ndi kubona. Se ubundi ibintu uri kuvuga ni ibihera bose yivugira. Nanjye numve kanyabugande, ngiye kugukubita inote y'3500, ndaheba. Sha bose, nawe urakabya, 3500 ku ikote naguze 100,000. Rega ugomba kumenya ko si rishyashya kandi si rivuye mu iduka, ndihuye nawe uri umuzunguzayi. Aho riri kuva ni hehe? Ni occasion, singiye kubigura mu bijyanye na Occasion se? Occasion. Byanditse ko nta occasion. None se Byanditse. tuvuga ko rihanitse muri supermarket? Reka turihanike. Turashize. Ntabwo None. rihanitse. Urasoro. Eh? Uriya ama TIN number nimara kukwishyuriraho se? TIN number? TIN number. Ase bundi izo ndimi mwaza vuga mu Kinyarwanda. Ni Ikinyarwanda ndi kuvuga. Urasora. Ndasura. Ariko reka. Gusurire, kangusurire, ubanze wabyumvishe ko nsura. Akira rero mpa amafaranga. Ho, 35 ugiye kubiguha pe. Nta kibazo. Ariko urakangereza mu rugo. Aha we pfa kuba ufite telefone, uraza kuyimpa nkagenda mpamagara abo mu rugo. Ukoresha MoMo Pay se cyangwa ni? Nkwereke rero, reka mu rugo iwawe njyane iri kote, si hariyo abantu? Bari. Ntago mpazi, ariko ugiye kumpa iri kote ndijyaneyo, umpe n'iyo telefone gende mbahamagara. Noneho ningerayo ndahita nsiga ikote na telefone, bahite bampa amafaranga, njye mpite nigenda. Nibyo byiza, twabwira n'iri kote barimesere. Yego rwose. Usangayo umugore wanjye. Sawa, murakoze. Sawa. Nako se murakoze, ahubwo se ni murimo murantuma ngo murakoze. Okay, noneho ubwo rero yewe reka ngende. We tuzaduhura n'imari nzajya nzikuzanira. Oya, Nkunda nibyo. kugira imari nyinshi cyane. Sawa, muramuke. Sawa. Ariko rwose sha, narakize koko, ibi bintu ni ibitangaza Imana inkoreye. Urekene na wa mujura ngo wampaye ibi, ahubwo n'agakote kanjye reka nkasubizemo. Uyu munsi ndarya telefone nshyashya gutya. Genda sha, genda. Nkoze nibyo ra, umuntu umuhereje telefone, muha ikote ngo anjyane mu rugo, ntanamuzi, nazi nataha. Ubu bintu nkoze si ikibugwagira hano, mbitekerezeho pe, ni ubucucu nkoze se. Ese umugore ndamubwira ngo iki, ko wasanga ndi no kurota nta nawamenya? Ubu se nkoze ubukogi bwo guhereza umuntu ikote na telefone ngo anjyane mu rugo, namuzi, nazi n'aho ataha koko? Uriya muntu ntabwo namuhamagara nkamugisha inama ra? Yewe, umva nkubaze. Yewe. Niwe mbwira. Cyangwa uri umutubuzi sha? Sasa huyu Biraho byancana. Mugisha inama ngo aho umugabo aguye urenzaho utwatsi. Ubu waguye? Bisa nko kugwa. Oya, ntabwo waguye, reba wica. Mbe nzamuka muri. Cyangwa ushaka ubutu? Aho ushaka ko ngutoragura nawe utwaye. Nyine ushaka ubutu. Ase wanyigisha. Reka nkugishe inama rero ya kigabo wa mugabo. Nari ndi kwa Olivier, nkubitana n'umuhungu, usibye ko nari muzi kera, mba ndamubwiye, yari afite agakote ariko ukagurisha, turumvikana, twemeranya amafaranga 3000. Tumaze kwemeranya bitatu, mpita mubwira ati: "Fata n'iyi phone uyinjyanire mu rugo, uyibambere, amafaranga baraguhera mu rugo." Umuzi he? Iwawe aho uba, aho waba urahazi wowe? Reka, muzi kera, duherukana kera akiri umwana, niho muzi. None wagira ngo bigende bite? Nagira ngo ungire inama. Nkugire inama? Wakoze ibyo ukora mbere, wakoze ibyo ukora mbere, ukeneye ngo nkugire inama nyuma? Buriya rero ntukabone abasaza bose ngo uvuge ko bakugira inama. N'ibigoryi birasaza buriya mwana. Ibyo bimwe. Ahubwo weho urumva ibyo wakoze nabyumvishe, wakoze urakoze kumwihera. We rero urumva ntabwo nagenda ntakugira inama, sibyo? Gusa nyine. Uri umuntu w'umugabo kabisa, ibintu wakoze ntabwo nagenda nakugira inama rwose, ahubwo Oya, buri mu kiriyo cy'iyo telefone n'umuntu n'iryo kote, ibintu byose wabuze uvanga ubikoreye ikiriyo. Oya, niyo Inama ndakugira yari niyo kurira, nta n'indi usigarurira. Mwana, nawe nibyo ngibyo unkoze koko, niyo nama ungiriye koko. Ubuse ndarira, ubuse ndaceceka, ndabigenza ute? Hasi ubundi ziriya nkweto ntabwo nubwo nigeze nzigera, reka ndebe. Sasa Ino mungayi huyu n'inkweto irihera sha, iyi ni iya nyayo kabisa, iyi ni iya nyayo. Ndahita njya no gusenga kugira ngo agwe amasaha yanancika. Zimifu mwene Gatera, dore ni ewe ndamabuye. Jesus. Jesus. 5 years of madness. Ye. Ariko hari ntashonje. Man.